Mwamenye muri zuba rya tatani abahisi n'abagenzi mubayeho Kuki mugendera muri ntibuca Bantu babagabo Kuki mwarara muri ntibuca Ntabwo ducumbitse Kuki mukorera muri ntibuca Wambaye amapeti Kuki mwakwiga muri ntibuca Bantu babagabo Bene wacu mufite ihahamuka Ariko namwe mwabigize uruhare Yabanje kuza yihinduye intama Abazi kureba bahunga rugi kuyita Ubara bakanga namwe muti yego Kanura murebe atabata mu manga Fasa umuzizo mukubite hasi Muhetse bihehe ntabwo ari intama Kuki mugendera muri Okay. Mufate umuzigo muhetse mukubite hasi noneho ntabwo ari bihehe muhetse umurambo ntabwo ari intama. Ni mako yagarutse kandi yaje. Habaye utuntu twinshi cyane bambwiye ati mako noneho rwose birabyura bigenza bite? Bigenza ute? Ni ntacyo navuze muri iyi ndirimbo. Bene wacu mufite ihahamuka ariko namwe mwabigizemo uruhare yabanje kuza yigize intama abazi kureba bahunga rugikubita ubara bakanga ngo namwe ntiyego narababwiye nti fata umuti muhereze umuhisi n'umugenzi n'ubu butumwa ndi kubabwira Umuhisi n'umugenzi mumuhe kumuti muwunywe mumuhe kumuti uwundi musige kumaboko no kumaso bye narabibabwiye ariko ntabwo mushaka kubyumva sinzi inshuro nzabivuga banze ndebe kuri kamera yanjye ashobora kuba ari akantu katameze neza muranyihanganira mbanze adjusting neza uko ibintu bigomba kuba bimeze okay ntacyo ntababwiye muri iyi ndirimbo narabibabwiye ariko mwanze kubyumva mwanze no kubyemera gakanya bari kubaragiza amafoto video mukumva ko ari uko bimeze mukumva ko kuri nuko ikinyoma noneho rero icyo ntababwiye ntacyo uyu muti muwunywe musige kumaboko no kumaso mucane kumaso murebe ni byinshi cyane abajenerali bambaye amapeti abajenerali urebuka bona rwose n'abajenerali fu ariko mu mutwe harimo zero simbizi niba muri kunyumva noneho rero reka mbashimire abantu bagize icyo bakora kuri iriya video yatambutse ejo
ejo nayibeshye mvuga ngo ni saa ne ku cyumweru kubera ko nge nta masaha ngira singira amasaha yo kuryama nayo kuruhuka ubwo nuko biri kubera akazi murabyumva namwe ariko uyu munsi turi ku cyumweru hano muri Houston habaye saa 7 minota 12 zari mugoroba ubwo nuko kuvuga PM yo mvuze ni mugoroba ni nyuma ya saa 6 muri antunga ibyo bimbaho noneho rero ikintu nshaka ko twumvikana kandi tuganiraho ni kimwe ku nshuti zanjye zose zaje muri comment nshuti zanjye nabonye muri chat nshuti zanjye nabonye nta muntu wigeze untuka nta muntu wigeze untuka ntegereje babandi kandi nababwiye ko icyo nifuza nuko abantu byibura nk'abantu nka 200-300 ku munsi bajya abantuka abo nibo nshaka none ntabo nigeze mbona rwose kandi nababa baranyiriye ku ijambo bose mwabonye ko umuntu wese wari wese muhemba love ajya mubigira gutya sinzi uko mubigira wowe waje hariya wese ndamuhereza ndamuhereza kuko aba yakoze umuntu wese aba yakoze hariya ikindi mwumvise ko natangije indirimbo yanjye ya makujoka batari banze babimenye iriya ni indirimbo ni indirimbo yanjye kubera ko nabonye ko haje ikibazo gikomeye cyane cya copyright claim nayibonye ariko biriya reka numuntu umwe mfite indirimbo nyinshi nizo ntari narabumvishije muzajya muzumvira hangara iyo ntabwo ari ibanga noneho rero ndajya ngo nshimire abantu bose n'intore cyane intore nizikomeze zize baze abo nibo nkeneye ntabwo nkeneye mwebwe mwamaze kumenya ukuri sinkeneye mwebwe mu nkunda oya naje gushaka intama zazimiye niko ijambo ry'Imana ribivuga kubabyemera iryo jambo nanjye ngiye ndisoma naje gushaka izo ntore nizo nkeneye rero nzishimira ikinyabupfura n'ubwitonzi ziri kugaragaza kandi zikavuga uko zibona ibintu zikavuga uko zitekereza aho ngaho rero ni wo mugambi wanjye nicyo niyo nshingano yanjye muri make rero ndagira ngo tuganire ku bintu bingahe ku bintu turavuga ku kintu cy'ambere nshaka kugira ngo tuze kuvuga kuri kintu mwabonye hariya ni Kabarebe uko atoza abana b'u Rwanda abacamwe bice kandi bavuga ngo ni leta y'ubumwe niko baje biyita baje bavuga ku munyarwanda ari umunyarwanda nta munyarwanda buriho nta moko ariho ariko ibyo bakora byo turabireba tukabyitegereza nimugira ubwoba hagataho rero reka mbanze mpere kuri kariya kantu karekabaye akantu kakajede akantu katumye abantu benshi cyane bavuga ati mako noneho niwe reka noneho mbibiri banga reka mbibiri banga kandi nge mbakopeza kugira ngo murebe nuzajya ubona video nkiriya uje uyigereranya n'andi ma video yatambutse reka mbaho urugero rufatika rwa hafi rwose ingere byiri gusa cyangwa eshatu muribuka ku munsi wo gucyunama ubwo Michel yamanukaga I Kigali ifoto babazaniye ku rwibutso uwo muntu yari igikuru yari kega nkanje banza naramusumbaga uwo bita Padre Bidere musubira kuri uwo munsi murebe ifoto baberetse ya Kagame bahise babikuraho bihuse cyane yewe nibura ibyarahageze na Imana arasakuza iyo foto sinzi aho bayishyize ariko nzi ko biriya bintu bigihari okay ibyo tubiveho nanone murebe ifoto babahaye Kagame babahaye mu Bufaransa babandi bavunga bazungu ntibajya mu tekinika mubanze muyirebe iyo foto ni murangiza mugereranye izo foto zose mujye muzifata muzegeranye kugira ngo muce ubwenge mumwe kuri uyu muti musige no ku maso no ku maboko hanyuma murebe ifoto yatambutse hariya muri Angola ni bamwita gute ni Denis Asungwe so simbizi murabyibuka cyane ataratazwa Sofia akabura naho yicara kananirwa no kuramutsa abantu byose mujye mubishyira ku maso murebe no mubwonko mutekereze kandi mwibuke kahise k'inkotanye ntabwo muzajya mukomeza gusa kwakira ibintu ku ngoko noneho rero ati Rwigema umukobwa Rwigema yarongowe simbizi niba nyina yarahari byo ntimubimbaze sinzi impamvu nyina yahizwa muri ubwo bukwe Rwigema urupfu rwa Rwigema ibyo byose ntabwo nibwo mbivuga muzi urupfu rwiwe ko yishwe na Kagame originale Kagame utaragiraga impuhwe Kagame wabujije umugore wa Rwigema n'ibyashara ngo byo gucuruza amashuka cyangwa ya marido dushyira ku mazu yarabifunguye yafunguye iryo soko rekada iryo soko bararimwima ndetse baramuhagarika bamubuza uburyo niba mbeshya ubwo mujye musubira mu makuru abavuga makuru bakagira ngo abo babwira ntabwo twumva noneho mwibuke neza urupfu rwa mushiki wa Rwigema ejo bundi mu rupfu rwa mushiki wa Rwigema ubwo yapfaga gushyingurwa byagenze bite havuzwe iki hagiye abantu bangahe harya ni 9 ni bangahe
ibyo mubyibuke niba koko ibyo mwabonye ari byo koko byavuye ku mutima cyangwa se ari kugira ngo babemeze kubera ko ibindi byose barakoze turategura baratega zivamo ti noneho rero kugira ngo tubemeze reka noneho tuzane ubukwe perezida wanyu yabaye ubirori yabaye ubukwe irya ejo kwa rukubyina irya ejo kwa rugukura mu maske noneho ati rero ubwo bari kuva ko ngaragara ndi umwe reka nje nje dukore ifoto noneho nziza cyane rwose muvi rwose Hollywood nziza cyane igaragaza ko hari hari hateraniye abantu it's okay nta kibazo icyumba bw'icyo nababwiye ibintu mugomba guheraho mugereranye noneho mukarwigema araburabujwe umuhungu we arahunze none umuhungu we uwo Kagame ntazi ukuntu uwo muhungu yahunze igitangaza rwose Kagame ntazi umuhungu wa Rwigema buryo yahunze umuryango akunda kuri yasebareranye sebareranywe babanye ari abana ngo tukagenda tugakubitwa ngo bakaduhana ngo twagiye kuzerera ariko shamuze ubwenge rwose none uwo mwana ntazi uburyo yahunze ntabizi nta n'uyumvisha ukuntu ahubwo uwo mwana abahanze mushiki warashingirwa na invitation ntayibone ngaho rero nguko ese kuki badama urwo ruhushya kugira ngo bamuhere bamurindire umutekano azi nimumbaze ibyo mubibaze abo babaherezwe mu video noneho rero muri ukeje bundi nanone ku muryango wa Rwigema uwo bita sergeant umwe baburabuje bavuga ko ariko Kagame banze yarapfuye nti yara hari ntumbaze ubwo simbizi sergeant muramwe kwa wundi warimbaga indirimbo ziriya zantuze za yibande militaire sinzi ukuntu bayita muravyibuka byose uburyo yahunze n'uburyo yatorotse uburyo yashinjijwe ngo yasambanyije umwana we amufashe ku ngufu ngo wa muryango Kagame akunda wa muryango yaje gushyingira yaje mu birori wo Kagame muri kuvuga Kagame original yarapfuye ndikubabwira wo Kagame mubona wo mwemera muzi ku muryango waburabujwe ibyo byose rero haje rero umukobwa wa Rwigema yashingiwe nakindi hari abagomba kumwitabaza kuko ni nawe bitabaje bajya gutera barangije aho bamushyize nyuma y'umunsi wa mbere ibyo ntimubimbaze kuko inkotanyi niba mutazisoma nakazi kanyu icyo mbabwiye cyo nuko ibyo mbabwira mbihagazeho nubwo ngo bwanje ubwenge bwanje bubinyereka wanitonde ko ibintu ku murongo ntabwo nibagirwa rero nka ka gasimba cyakora umuvandi wambwiye ko agasimba kibagirwa cyane ni inyoni ngo inkoko niyo yibagirwa ariko nazo harigeze zitora zikamenya mu rugo okay noneho rero ndahamya neza ko ejo bazabazanira Diane Rwigara nawe mu bukwe Kagame aze mu bukwe nta kindi gisigaye yahekuye muryango umuryango wabuze amahoro yabuje epfo na ruguru abana barahunga agira gute umupfakazi imyaka 20 ningahe ishize umupfakazi batamumenya akakanya bose umuryango w'amahoro ibyo mwabikinye nabi mwabikoze nabi nge nta nubwo ninjira muri bya bindi by'amavideo ngo reba aha bimeze kubimeza kubimeza kwa bari hariya bazaduha amakuru noneho rero ejo nibazana Diane Rwigara muzahita mubati rwose nibyo noneho ariko ya hari icyo bari gukurura n'iki byabayobeye barya ngo bongere basubire hamwe ndahamya ko babandi banyamwasa nabo bagiye kugenda ubwo Kagame atangiye kwita ku muryango wa Rwigema banyamwasa nabate Eugene Rudasingwa nabo ba Jean Paul Turayishimiye n'abandi bose ndahamya ko bagiye kugenda kubera ko batangiye kuba karibisha babitayeho okay ibyo ntabwo mbitindaho gusa ndabashimira abantu mwese muza hano kugira ngo mwumve ibitekerezo byanjye uyu ni mako nta umuntu umbwira ngo uze kuvuga ibi ngo uze gutanga ikiganiro kine kine cyo noneho rero kabarebe foto naberetse iyo ndirimbo irimo kabarebe muribuka neza ko amagambo yabwira urubyiruko arubwira ko ubu bafite igihugu bafite ijambo ariko babajwe nuko bamako babiza imana bandi bose bari hanze y'u Rwanda bari kwisuganya icyo kintu kimubabaje barafata abana burubyiruko sibye ko nabonaga bamureba nk'abareba umuntu rwose waborewe umuntu wataye umutwe ariko hari ikintu kimwe mugomba kumenya iyi leta y'inkotanyi yitwaje abatutsi kugira ngo igabe urugamba
irangije abatutsi ibahera irabatsemba tito yoherezamo ibinywa maraso byiwe by'abahutu n'inkotanyi birabakatagura birabica arangije aryo mureti akakanya kabarebe arababwira ati reka da ni mwambarira urugamba bariya tugomba kubatsemba kabarebe afata ubwoko bumwe bw'abana b'abatutsi gusa ati ni mwambarira urugamba byakomeye barabanga nk'ibyo tito aherutse kudutangariza ku mugaragaro arangije hakurikiraho do televiziyo imana ngo bazaza kuduhungeta bagire gute bagire gute bagire gute it's okay ibyo byose rero bibwimburwa nuko tito yabavuyemo akavuga bitavuga bundi biriya ntibivuga mu nda y'ingoma ibyo byose byabayeho rero ntabwo bazi kuko bafata bari abana b'abatutsi babashora mu rugamba rw'abananiye nkuko yavuze ngo kera ngo ingoma ngo bafataga abaturage ko ari abanzi imbere none nawe ari gufata abandi basigaye kugira ngo bashire hasigara bavantara ari kubafata akabateranya n'abana b'abahutu abana b'abahutu burya akabarebe nkubwire babasigaye muhira biga byinshi kurusha cyane aburi kwigisha bo baba bahangetse bati ibintu ni ibici aya macakuri bari kutuzanamo nayahe noneho bagahera muri ibyo ngibyo bake muri bo bakakumva ariko bose ntabwo bakufatamo nk'umwigisha n'abantu bakuze urubyiruko ruri mu mashuri rurangije secondaire université bazi gutekereza bamaze kubona abantu benshi cyane mwishe bamaze kubona abatutsi mwirengeje warangiza ukababwira ko abatutsi ari bongera kamaro kandi mubahekura buri munsi iwaze nk'abo mwahuguye nyuma y'urupfu rwa Kizito nk'abo mwahuguye mumaze kwica Rwigara nk'abo mwahuguye mumaze kwica rwa Bukamba abo mwahuguye mumaze kwirenza abantu benshi cyane ibyo ubitekereza ukibaza kuba ari abana ari injiji zidatekereza zidafite amaso zidakurikira keretse abo ngabo banyu gusa bo mwakogatsiko kanyu bo barabyumva bakabyakira nkurikije uko muteye mushobora bashobora no kuba babatoza bakababwira ati papa mwakibeshya ngo mugire gutya munagire gutya none nagiraga nkubwire ngo babana b'abahutu usiga ukabavangura bo burya biga kabiri ubigisha rimwe babandi watwaye bo bakiga kabiri bagahita bamenya ko igihugu bavanguwemo tari cyabo ari kuri beshya uratoza abajenerali n'abakoloneli ariko ba mani power 80% n'abahutu kabare ufite amafaranga reka nguhe urugero sibye ko nta n'amatwi yumva mugira kanguhe urugero ufite amafaranga yo kugura ibyo ushatse byose wanagura na zahabu y'ibiro 500 wabiterura ku mutwe nta mani power ufite ndakubaza we boss waguza umuzigo wapakuri ikamyo yawe nta mani power wabonye niho rwo bwenye bwanyu bwacuramiye nubibaze kuba ari abana bo basirikari b'abahutu batababona barabacunga barabyemera ariko nimukomeze mubakarishe kabisa mukomeze mubakarishe singubeshye bwenye bwanyu buracurana mwavanguye abanyarwanda kuva mwagera mu gihugu mwaraje abantu ba mbere mwabanje gushukana abacitse ku icumu kambikubwire neza mwabanje gushuka abacitse ku icumu ku buryo bamwe muri bo bagiye banagambanira babarokoye bamwe akaba barapfuye abandi baguye muri gereza uyu munsi barabyicuza nubwo badashaka kubivuga ndabivuga hari abacitse ku icumu bakoze icyaha akaba ariyo mpamvu n'uyu munsi umuryango wacitse ku icumu ry'abatutsi bafite ibyago batazi aho biri guturuka ndagira ngo mbabwize ukuri rero nk'amako
waje kubabwira ukuri ndagira ngo mbabwize ukuri ko umuntu wese uzi ko yahishwe n'umuhutu yarangiza akamugambanira akamwicisha nta mahoro ateze kugira ngo abikire nuko azajya kumugaragara akabivuga mwafashe intera hamwe zisha abantu izo mutishe mwazigaraguje yicarubozo abandi bemera ibyo batakoze ariko noneho hari abanyabyaha bishe abantu nababicishije ubugome gufata umuntu wakurokoye wakurengeye ukamufungisha ndahera urugero kuri Abdul Rashid yarokoye abantu bangana iki kubera ko ari kuvuga ari ibyo muri kumuhemba imyaka 8 mu mwongereho n'indi y'urupfu abo yarokoye baraho baricaye kubera ko mwabanje kubateranya n'abagenzi babo b'abahutu bari mu gihugu icyo sibanga hari abandi nabo bagambaniye abahutu kubera ko bize baricwa ntimugire ngo amakuru ntituba tuyafite n'ubwo mwamuza ngo muje muri opposition abagambaniye abahutu bakicwa bagasahurwa imitungo abatunze abize abo bose kabarebe ni mwebwe mwabateranije n'abagenzi babo bari mu gihugu binzira karengane batigeze bakora amaraso ibyo tubiveho hari benshi cyane bafatanije urugamba n'inkotanyi bamarisha abantu amaraso arava abagabo baratwikwa babapakira mu makamyo barohwa mu nzuzi zibahindutse nabo ngo baje kutubwira ngo uburyo twakuraho iyo ngoma ucyakora ntabwo nshatse kubavuga amazina aka kanya nimushaka mukarabe ibiganza kuko ubu tugiye kugira umubatizo wo kunga abanyarwanda ubu mubatiza abanyarwanda bakeneye ntabwo ari wa mubatizo wo mu mazi cyangwa ku gahanga u Rwanda nababwiye ko ruzazana umuti n'izitigeze ibona ubu dukeneye umubatizo w'amahano yabaye iwacu mu Rwanda ufite uturaso duke ku ntoki tuzamuhereza ibase y'amazi akarabe ntabwo agomba kwegera ku meza ari kuvugutirwaho wa muti nababwiye mugomba gusiga ku maso no ku maboko umuti ugomba kubohora abanyarwanda hari abandi nabo boze muri ayo maraso batubwira ko baducyura abo bagomba kujya muri Yorodani kandi Yorodani ntabwo byoroshye bakabatizwa n'imyenda bari bambaye ntizameswa izatwikwa ijugunywe kuba yambaye simpamya ko amaraso arimo yavamo uwo mubatizo rero ni ukujya muri politike umaze kwemera neza ko wakoze ibyaha pana kujya muza ngo muri indyarya ngo muzi kujisha ngo muzi ubwenge ngo mufite ngo amagambo muzatubwira ntayo nta magambo mufite arenze yo dufite umubatizo ni ukugomba kwerura kugira ngo nawe ubohoke ko murarushye ukicuza ku banyarwanda wahemukiye ukababwira ko rwose wahemutse wicishije abantu wagambaniye abantu binzira karengane impfubyi nizo dusigaranye mu gihugu n'abapfakazi ntabwo ari gupfa kuza rero hari igihe tubareba mwidoga mwikaraga ngo hari ibyo muri kudutegurira tukabareba tukabaseka tukicerekera ariko nge ntabwo nshaka gukomeza kubaseka ahubwo ndagira ngo icyo kintu mucyumve neza n'amagambo murajya muvuga mujye mumenya ko muri kuyibwira ntacyo mushobora kubwira abahutu abasope bahoze mu gihugu abatutsi barenganye mu gihugu ndahera urugero kuri Karasira uribaza ko umuntu wicishije ababyeyi ba Karasira watanze amakuru atari umusope w'umuntu cyangwa umututsi ubwo uwo muntu ashobora guhagarara ngo araje ngo aje muri politiki kugira gute kubera ko watunze urutoki ugagambanira abantu nababwiye ejo ko umuntu ucinye inkoro ni mubi kurusha umuhatse ugambanira abantu ni mubi kurusha wa wundi bahaye itegeko ngo mutere inkota murase uwagambanye rero ni ubizi neza muri urugamba muvemo umubatizo nawe ubabwiye niba mutabatijwe ntimwegere kuri ya meza turi kuvugutiraho umuti wo kubohora abene gihugu ndabwira bene amashyaka bagira ngo ntabwo tubareba noneho rero reka ngaruke ku rubyiruko kabarebe mwateranije urubyiruko rw'u Rwanda mugira ngo abanyarwanda nta bwenge bafite
nimurebe mwitegereze namwe mwitegereze neza mushyire mu bwonko bwanyu neza ibyo mwakoreye urubyiruko rw'abanyeshuri mwarabagabanije neza abahutu basigara muri ndibuze na ndihebye mwakoze ibishoboka byose ngo abana bahutu ntibige bize ku ngufu burya ngo impfubyi yumvira mu rusaku uyu munsi ndagira ngo mbamenyeshe mushatse mwakumva irijwi rya nyuma turi kubabwira kuko nimwebwe bimwabizanye twari twaricerekeye nimwebwe mwabizanye mutangiye kwataka abahutu ndagira ngo mbasomere nka muhutu mwema mbabwiza ukuri atari bya bindi abandi bababesha ngo muri kumwe ngo barabashyigikiye kandi umujinya bafite ku mutima nta munza ari mufite wa upima usibye ko ububize barize uko abatuka kose baraseka njo nababwiye ko abahutu niba bikubera ko bo bafite ahandi bahantu bari kubika si babandi bo muri 59 si babandi banyuma 59 mbere yaho mwakoze uburyo bushoboka bwose impfubyi z'abahutu ntacyo mwazimariye ari mwebwe mwabisha mwakoze uburyo bushoboka bwose abapfakazi b'abahutukazi ntacyo mwabamariye mwakoze uburyo bushoboka bwose pfakazi b'abatutsikazi bafite ubumuntu mwabimye uburenganzira bwabo mwakoze uburyo bushoboka bwose abasore urubyiruko rw'abahutu mu rwima imirimo bijyanye n'igisirikare n'igipolisi ibyo mbivuga buri munsi murangije muri robanura igihugu mukiyobora uko mukiyobora murebe aho mugishyize aka kanya rero ndagira ngo mbabwire ko mushatse simbabwa ngo musubize ubwenge ku gihe mube murya utwanyuma uko amahanga yabashyigikiye n'uburyo byagiye bikorwa ibyo narabivuze mu biganiro byashize aka kanya rero ntabwo turi bwatake mwewe ahubwo tugiye guhera kuri ayo mahanga tagira ngo wenda si ibyo tuvuga ntabwo tubihagazeho tubihagazeho burya sibuno kandi nk'uko nabivuze mako ntabwo mvugira mivumbi kumuvumba ko niko kuri kwa mako ubwo rero ndagira ngo mbasezeranye ko uru rugamba twaruhagurukiyeho icyarimwe ababyiyemeje turabufadikanije abari mu myobo nabo ndagira ngo baveyo izo ntore ndaziraritse kugira ngo zize sindajya mbatindira ndajya mbahereza utuntu duce cyane ahasigaye musigari mushungura abafite ubwenge mwisubireho ubundi abakandamijwe muhaguruke twibohore murakoze niba hari ikibazo munyandikire ibitekerezo byanyu mwese mbashimira ko muba mwaje mukuntega amatwi ubundi ibitekerezo byanyu amagambo yanyu tuzagira igihe cyo kuyasesengura igihe nikigera murakoze murakarama mugire u Rwanda ruzira ivangura mugire u Rwanda rutagira umuhutu najye hariya umututsi najye hariya umutwa najye hariya mugire u Rwanda rwarundi rw'ubushobozi yari umukunzi wanyu mako ndabakunda kandi uru rugamba nababwiye ko ntazaruvaho murakoze I'm